Haleluya! Uwiteka Imana umuremyi w'isi n'ijuru ashimwe. Bakunzi b'indirimbo Ibihangano by'Umwuka, turabararikira gukurikirana iyi DVD ndetse na audio by'umuhanzi kandi akaba n'umuririmbyi Nshimiyimana David. Iyi alubumu ikaba yariswe Insinzi mu Maraso, ifite ubutumwa bwiza. Turasaba imbaraga y'Umwuka Wera ngo imurikire abazayumva bose kandi izabafashe kugera ku nsinzi nk'uko aribyo tubifuriza mu izina rya Yesu. Reka dusenga Imana. Uwiteka Mana yacu, Muremyi wacu udukunda cyane, reka tugushimire ko washoboje uyu muvandimwe akaba ashyize ibihangano bye ahagaragara. Umwuka Wera amumurikire kandi amurikire abazumva ubutumwa buri mu ndirimbo. Tubisabye mu izina rya Yesu.